kutabona wareba mu izina rya Yesu, bwaba ari ubumuga wakira mu izina rya Yesu. Mana nihimbazwe. Ndashaka kubwira ngo muri iki gihe Imana iracyakora, yaba ari corona yakira, uburwayi ufite bwakira, kuko maginga y'Imana iracyakiza indwara. Imana iracyakora n'ibitangaza, nta bugoko kwayo kwane gukora, n'ubu iracyakora. Bakunzi ba Shalom TV, twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Twongeye guhurira hano kuri Shalom TV Sonatube, tubifuriza ikaze ku bakunda ijambo ry'Imana n'abakunda ubutumwa bwiza. Turabashuje mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana rero. Nitwa Ntenganya Toneste, ninjye umuyobozi w'iyi televiziyo Shalom TV Sonatube. Nifuje kuganira namwe kuri mugoroba, kandi nifuje kubakangura kurasaba karibu kugira ngo ibyigisho byose tunyuzaho bigiye bageraho. Reka dutange dusenga Imana. Mana Data wa twese, murengeze ubugingo bwacu, turagushimiye, tugushimiye ko ari wowe mahoro yacu, tugushimiye ko urukundo rwacu, tugushimiye ko wuzuye imbabazi nyinshi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uyu mugoroba turasenze kugira ngo ururukire kubana natwe, kandi ururukire kudufasha no kudukomereza muri ijambo rye tugiye kuvuga. Turasubye umwuka w'Imana azatuyobore, kandi abantu bose bazumva ijambo Mana rizabe Data wa twese impinduka, rizabahindure kugira ngo barusheho gukora imirimo myiza, kandi barusheho gutunganira nk'uko bimwe gutungana Imana ubudasiba. Bana natwe kuri icano, kandi utugire neza mu izina rya Yesu. Amen. Rero reka dukomeze dusoma ijambo ry'Imana dusangana mu butumwa bwiza bwa Yesu umwanditsi ni Yohana. Turasoma ibice byaho 9 ku murongo waho 24 na 25 ni 200. Ngira ngo dusome muri kano kanya. Aramavuga ngo nuko rero wari impumyi bamuhamagara ubwa kabiri, baramubwira bati shima Imana, twebwe tuzi yuko uwo muntu ari umunyabyaha. Nawe arabasubiza ati niba ari umunyabyaha simbizi, icyo nzi ni kimwe, nuko nari impumyi none nkaba ndeba. Amen. Haleluya. Aya ni amagambo akomeye cyane dusomye mu izina rya Yesu. Iyi ni impumyi. Ntabwo muri kiro bavuga impumyi, bavuga abafite ubumuga bwo kutabona. Uyu ni umuntu wavukanye ubumuga bwo kutabona. Dusomye ijambo rikomeye yahamagawe n'Abayuda, barabwira ngo nashima Imana. Mwibutse ko gushima Imana utayibwirizwa n'abantu, ahubwo ni wowe wiyumvamo ishimwe kuko uba urifite. Imana ishimwe. Ugomba kwiyumvamo ishimwe kubera ko iryo shimwe uba urifite. Ni wowe uzi urugero rw'iby'Imana yagukoreye, ni wowe uzi urugero rw'aho Imana yagukuye, ni wowe uzi uko ugomba gushima Imana. Uyu rero baramuhamagara ngo shima Imana rero, kuko tuzi neza yuko uwo guhumuye ari umunyabyaha. Ariko ndashimira Imana ko yabashubije neza. Aravuga ngo niba ari umunyabyaha ibyo ntabwo bindeba, icyo nzi ni kimwe, nuko nari impumyi nkaba ndeba. Imana ishimwe. Nkuzaniye ijambo rivuga ngo menya kimwe Imana yagukoreye ugahinduka. Ni ijambo rivuga ngo menya kimwe Imana yagukoreye, nawe ukakira impinduka mu buzima bwawe, ukaba witwa umwana w'Imana. Imana ishimwe. Dusomye amagambo magufi cyane, ariko atari magufi, afite ubusobanuro burebure. Ni inkuru ndende rero y'umuntu ngo wari waravutse ari impumyi. Uyu muntu yari yaravutse ari impumyi, kandi mbibutse ko mu masezerano Yesu yaje gukora kwari uguhumura impumyi. Ijambo rya mbere kwari uguhumura impumyi. Imana ihimbazwe rero. Mu bintu byamuzanye no guhumura impumyi byari birimo n'amagambo maremare ngo Bibiliya iyo usomye ku murongo wa mbere hatubwira ku ntakigenda ngo bamuzaniye
impumyi ngo baramubwira bati rero iyi mpumyi uyu muntu kuzaniye yavutse ari impumyi, none dusobanurire, ni ababyeyi batumye ab'impumyi, niwe wakoze ibyaha, byagenze gute kugira ngo avuke ari impumyi? Aba ni abayuda bamutegaga imitego kugira ngo babone uko bapinga ubuhanuzi bwe cyangwa se babashe kumugirira nabi. Ariko Yesu arabwira ngo uyu muntu nta cyaha yakoze, n'ababyeyi be nta cyaha bakoze. Arangije arabwira ngo kwari ukugira ngo byatewe nuko Imana ashaka kwigaragaza no gukora imirimo mu izina rya Yesu. Ngo arangije rero n'amagambo maremare ngo atoba ngo afata ngo acira hasi, acira amacanshwe ye ayatobesha kondo, amaje gutoba kondo akamusiga ku maso. Ngo aranje ngo genda ujye kwiyuhagira mu kidendeze cyitwa Silowamu. Iyo Silowamu ngo yasobanurwaga ngo yaratumwe. Imana nihimbazwe. Iyo mpumyi rero ngo iragenda ijya kwiyuhagira. Nawe mbwira umuntu wavutse ari impumyi, abantu bari bazi ko yahumye, abantu bari bazi ko abana n'ubumuga bwo kutabona, ngo inzira zose aho ye ngo umurimo we kwari ukwicara agasabiriza kugira ngo abone icyo umutunga. Niwo murimo yakoraga, kwari ukwicara ku muhanda agasabiriza, akicara ku masinagogi agasabiriza. Mbese yapfuga kumenya aho abantu bakunda kunyura akagenda akahicara. N'ubu turabafite bagenda bakicara ku muhanda bagatunzwe no gusabiriza. Uyu muntu rero nawe nicyo cyari kimutunze. Ariko noneho ngo abantu baza, buriya umuntu wese agira inshuti, ngo aza gufatwa n'abantu ngo bamujyana imbere ya Yesu. Bamugeje imbere ya Yesu rero ngo bamubaza ibibazo, ariko kwari kugira ngo bamugerageze. Ariko wari umunsi wo gukira kw'impumyi. Imana ishimwe. Ndashimira Imana ko iyo igihe kigeze Imana ikora ibintu bitangaza. Yesu rero muje icyo kibazo aravuga ngo uyu muntu nta cyaha ubwe yakoze. Baramukaye n'ababyeyi be nabo nta cyaha bakoze, ahubwo kwari kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Reba Yesu aciye akondo hasi, umuntu wari igihangaje muri kiriya gihe atangira gutoba akondo akoresheje intoki. Ngo amaze gutoba ngo agasiga ku maso y'impumyi, arabwira ngo genda. Reba rero abantu bari bamenyereye ko atabona, bari bamenyereye ko ari impumyi bisanzwe. Noneho rero reba abantu babonye noneho y'amaso atabona ariho ibyondo. Abantu barushaho kumureba bati none se iyi mpumyi byagenze bite? Twari tuzi ko atabona koko, ariko si ibyondo ko tutari tubimuziho. Ese byagenze bite? Inzira yanyuragamo niko abantu barushagaho kumureba. Abantu bamugiriye amatsiko. Tujya tubona abageni buriya umukobwa nubwo yaba ari wawe, nubwo mwarakuranye mwararerwanye mwirirwana, ariko iyo yambaye ikanzu agiye gukora ubukwe abantu barushaho kongera kumureba. Ntabwo mbizi nimba bashaka kureba ikanzu yambaye, nimba ari we wabareba ntabwo mbizi, ariko aba yagaragaje impinduka kuko ni ikanzu yambarwa rimwe mu buzima. Imana ishimwe. Abantu rero bagomba gushika bakamwitegereza bashaka kureba ukuntu yaberewe. Iyi mpumyi nayo rero kubera ko uko bari bayizi bitandukanye nuko bari bayibonye, aho yacaga abantu barayitegerezaga. Reba nawe impumyi ifite ibyondo ku maso, iragendana ibyondo mu nzira, iragendana ibyondo ijyaho Yesu yayitegetse kujya. Bana nihimbazwe. Ngo yajyagaho Yesu yari yamutegetse kujya, ngo ku kidendeze cyitwa Silowamu. Mu nzira agenda ngo abantu bakamwitegereza, mu nzira agenda abantu bakamutangarira, aho yanyuraga hose abantu bo none se kuko tureba yari impumyi ariko noneho yanasaze ibyondo ku maso koko. Ngo abantu barushaho kugenda ndamwitegereza numvuga cyane. Ngo aragenda agira ku kidendezi, ntabwo wacogojwe n'urusaku bamuvuga, ntabwo wacogojwe n'ibyo bamubaza. Uyavuga ngo yaragiye kuko yari afite intego yo kugera ku kidendezi cyitwa Silowamu. Ngo ageze kuri icyo kidendezi icyo yakoze ni kimwe, ni uko yiyuhagiye. Amaje kwiyuhagira ngo ako kanya arahumuka. Babandi bari bazi ko ari impumyi, abatangaye babona noneho hariho
ibyondo bongera kumubona reba. Mana ishimwe, haleluya. Bongera kumubona reba, na bya byondo nta bikimuriho, ahubwo areba neza. Baratangira baratangara, bamubaza uko byagenze. Baramaza, none se ko tuzi kuri impumyi, ikindi twakubonye wasizeho ibyondo, byagenze bite? Atangira gusobanura. Mana nishimwe, ni nk'uko iyo umuntu wamuzi ko ari umusambanyi, mu kandi kanya bakamubona afite Bibiliya, abantu batangazwa n'iyo Bibiliya. Bavuga uyu muntu ko twari tuzi ko ari umusambanyi, none tukaba tubona afite Bibiliya, byagenze bite? Ikintu uyu muntu aravuga ngo ni kimwe nzi nuko nakiriye agakiza, nanjye Yesu yatashye umutima wanjye, yanduhuye imitwaro, yanduhuye imiruho. Imana ihimbazwe. Uyu muntu yabaga mu kabari, none byahindutse, turamubona mu materaniro. Byagenze bite? Ijambo rya mbere nuko nakiriye agakiza, muri njyewe nahindutse. Imana ishimwe. Oh haleluya. Ndumva afashijwe. Uyu muntu rero kubera impinduka yari yakiriye, byari ngombwa ngo atange ubuhamya. Noneho rero abayuda kubera ko yari afite intego, ngo baramuhamagara baramubaza. Cyari igihe badashaka kuvuga Yesu, n'uwamuvugaga wese bamucaga mu isinagogi, akagenda akabikizira mu bayuda bagenzi babo, kuko Yesu ntabwo bamushakaga. Ivuga butumwa rye bararirwanyije, ariko Kristo akomeza gukora umurimo wamuzanye. Imana ishimwe. Iyo dusomye ijambo ry'Imana rero ritubwira kuntu ngo bahamagaye uyu muntu, bamubaza kuntu yahumutse, arabibabwira. Arangije bahamagara ababyeyi be, bashaka ubuhamya ku babyeyi be. Baravuga ati, none twumvishe ko yari umwana wanyu, nimutubwire kuko yari impumyi. Ababyeyi bati, rwose umwana wacu yari impumyi. Bati, none se yahumutse ati? Bati, twebwe icyo tuzi nuko yari impumyi, ariko uko yahumutse ntabyo tuzi. Ni umugabo n'umuntu mukuru, nimumwibarize. Ntabwo bitubwira imyaka yari afite, ariko ijambo tungumva nuko ababyeyi bavuze ngo uyu muntu ni mukuru, nimumwibarize ukuntu yakize, kubera ko bari bazi neza yuko iyo bavuga ko ari Yesu wamukirije, byari kuba nabi kuri bo, bari kubaca mu masinagogi bakabagirira nabi. Ariko baravuga bati, rero ni mukuru, nimumwibarize, ntabwo twebwe tubizi. Ngo barongera baramuhamagara, baravuga bati, rero shima Imana kuko uyu muntu wagukirije, twebwe ubuhamya tuzi nuko ari umunyabyaha. Ndashimira Imana ko yashubije neza. Haravuga ngo niba ari umunyabyaha ibyo ntabwo mbizi, nta nubwo binandeba. Icyo nzi ni kimwe, nuko nari impumyi nkaba ndeba. Imana ishimwe. Hari amakuru hano hanze avuga kuri Kristo, avuga ku bigendanye n'ijuru, avuga ku bagenzi bajya mu ijuru. Bamwe bavuga ukunda, abandi bakabivuga uko bishakiye. Abandi bati Yesu ntabaho, abandi bati ni umuzungu, abandi bati niki. Ariko bikabyara intonganya n'impaka nyinshi cyane. Ntabwo ari twe banje n'abakira izo mpaka bagiye bazijya, ariko igikuru ni kimwe. Imana nishimwe. Ni impinduka, ni ibyakubayeho. Imana yimbazwe. Nuko wari umunyabyaha ukaba warakijijwe, kandi uri umugenzi ujya mu gihugu cy'ijuru. Nuko muri wowe warahindutse, ukaba waratandukanye n'imirimo ya kamere, ukaba waratandukanye n'ibyaha, ubu ukaba witwa umwana w'Imana, witwa umugenzi ujya mu ijuru. Imana ihimbazwe. Kimwe nuko wakiriye agakiza, kimwe nuko wavutse ubwa kabiri, kimwe nuko wahindutse. Haleluya. Ikibazo nuko waba witwa umurokore ariko utarahindutse. Ikimana wowe igusaba ni uguhinduka, ni ukwitwa umwana w'Imana nyakuri, apana ibintu bye kubeshya. Kimwe nuko wahindutse, kimwe nuko wakiriye agakiza, kimwe nuko wamenye ko Yesu ababarira, kimwe nuko uri umugenzi ujya mu ijuru.
mu isi turi abagenzi ariko tugenda bitandukanye. Hari umuntu wakira agakiza ariko agakiza yakiriye akamera nk'aho atakakiriye, ugasanga niba ibyaha yakoraga, nimba yararwanaga akiri umunyabyaha, ugasanga n'ubundi agira umujinya n'uburakari ageze mu nzu y'Imana, ugasanga ni wa muntu avuga ngo kanaka umuvugishije yaguhitana, umubwiye muramutse mugize kamere aracyayifite, aracyari mu mirimo ya kamere. Ibyo rero bikwereka ko umuntu atigeze ahinduka, ugasanga umuntu nimba yagiraga urugomo aranakirijwe akomeje kugenda muri urwo rugomo, nimba yagiraga amagambo ugasanga arakijwe muri ayo magambo nayo akomeje kuba umunyamagambo, nimba yaribaga ugasanga ageze no mu nzu y'Imana gahunda yarayikomeje, uwo muntu ntabwo aba yarahindutse. Imana irashaka ko duhinduka. Bibiliya ivuga ngo iki? Ivuga ngo nukuro duhinduke tugize imitima mishya. Reba Yakobo yavuye iwabo agenda n'amaguru, noneho agarutse kwa Esau kwa mukuru we, ngo noneho acumbagira, ngo yagarutse acumbagurika kubera ko ngo yakiranye na marayika, ngo akamukura ku mutsi w'itako, ngo nuko umutsi we urareguka, ngo atangira kugenda acumbagira. Bigaragara kuko yavuye iwabo ntabwo ariko hagarutse, hari impinduka yamubayeho. Ngo icyo cyatumye Esau amwitegereza, avuga ngo uyu ni uzantwara ubutware. Yewe nta butware akibonye, kuko mu Isiraheli umuntu wabaga afite inenge ntabwo yabaga umutware, ntabwo byashobokaga. Bituma Esau atamugira nabi, kuko yabonaga ibyo yamukekeraga ntabyo akeneye, nta n'ibyo azabona kubera inenge yari afite. Bari tubwiye neza, ariko se warahindutse cyangwa uracyari nk'uko wari umeze? Imana itubwiye neza, kimwe nuko waba warakijwe, kimwe nuko warakiriye agakiza, kimwe nuko waba ufite impinduka, itandukano ry'uko wahoze kera nuko ubu ngubu rirakenewe. Imana itubwiye neza. Nifuje guhinduka, uhinduwe n'Imana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, kubera ko guhinduka ari Imana idushakira. Ukeneye guhinduka mu mvugo, ukeneye guhinduka mu mico no myifatire, muri karitsiye bakunda ko wahindutse. Nimba ari wowe bwawe watezaga kuva muri karitsiye, abantu bakabona noneho uri umunyamahoro, uragenda widegembya. Mana nitubwiye neza, ubuhamya bwawe ni ukuri mu rugo, ubuhamya bwawe ni ukuri mu buturanyi, ubuhamya bwawe ni uko abantu bakuzi atari kukimeze, waba warahindutse. Imana ishimwe. Impumyi yemeye kugendana ibyondo mu maso kugira ngo abantu bayitegereze cyane, ariko buriya reka nkubwire, muri urugendo rujya mu ijuru tunyura mu isi, kandi isi ifite ibibazo byinshi. Tujya duhura n'ibigeragezo, biriya bigeragezo ko tubigiranye n'ibi byondo byari ku mpumyi, mwegendanye ibyondo, abantu bakadusomamo bati kanaka ye warapfuye, noneho kanaka biramurangiranye, kanaka imikorere yaranze, ubuzima bwarahagaze. Reka tubigiranye n'icyondo, ariko Imana avuganye nawe nugikomeza ukagenda ukagira aho Imana yaguteze kujya, byanga byakunda hari impinduka. Reba Namani nk'umugabo w'ingabo, umuntu ufite amasikoti, umuntu ugaragiwe n'ingabo nyinshi. Reba nawe ngo ageze kwa Samweli, reba mubwira, reba kwa Elisa, reba mubwira ngo jya muri Yorodani wibiremo 7, ngo areba ibyubahiro bye, areba uko ameze, areba n'abamushagaye, avuga ngo nkanjye umugabo w'ingabo ni gute nakwinjira muri ibi byondo, kandi wacu hari inzuzi nziza, hari amapisine nogamo, ibintu bikagenda neza. Ariko urashaka kubwira, haleluya, Imana nishimwe, ikimwe nuko umvira icyo ubwiwe n'Imana. Imana nishimwe. Ngo abantu baramwinginga, ngo arangije aragenda, ngo ajya muri Yorodani yibira 7 nk'uko umuntu w'Imana yamubwiye. Muri ako kanya ngo nuko arahimanuka. Twebwe ingaruka tugira nuko utumvira ijwi ry'Imana, nuko udakora iby'Imana idutegetse. Kimwe no guhinduka icyaremwe gishya, ubundi ugakora iby'Imana igutegeka,
ahangaha iyo ukora iby'Imana igutegeka nibwo witwa umugenzi ujya mu ijuru. kandi reka nkubwire ngo Imana iragushyigikira, Imana nishimwe. impumyi yemera kugendana ibyondo iragenda igera aho Yesu yibwiye kujya, ihageze ngo yoga mu maso, irangije irahumanuka. Imana nihimbazwe. mu kugaruka rero igaruka yahirutse icyaremwe gishya. Namani yemeye kujya muri Yorodani ngo yibira karindwi nk'uko ubuhanuzi Imana yari yavuze, avamo ahumanutse. Imana nihimbazwe. Yakobo yakiranye na marayika ngo yemera kugeza mu gitondo, kugeza igihe ngo yahinduriwe imico, atangira kugenda acumbagira. Byamurokoye urupfu n'umujinya Esawu mukuru we yari amufitiye, bituma arama. ntabwo yakomeje kumera nk'uko yagombaga kumera. turashimira Imana ko hari impinduka twagize tukimara kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza. magingo rero hari abantu batemera guhinduka, hari abantu bakomezanya kamere zabo, hari abantu bakomezanya imiziro yabo, hari abantu bahinduka igice. ariko ndakubwira ngo hinduka. numara guhinduka wumva ijwi ry'Imana, ugende ugera aho Imana ishaka kugera, ugende ugere mu masezerano y'Imana. Imana ihimbazwe. hari abantu bakizwa, bamara gukizwa ariko ntibizere imbaraga zibakirije, ntibizere ijambo ry'Imana rivuga nabo ku manywa na nijoro. oya, ntibaryeme bakayitesha agaciro, bakumva ko ari iby'abantu, bakumva ko byanditswe n'abantu, bakumva ko imvugo ari iy'abantu bwite. ariko ndashaka kuvugana nawe muri aka kanya kuri yica no nkubwira ngo kizwa. numara gukizwa ubundi wumva ijwi ry'Imana, ugenda ugera aho Imana ishaka kugera. Imana ihimbazwe. rero urakoze wowe unteze amatwi, kandi usenga Imana, usengere, nkwifurize guhinduka, ugize umutima mushya, nkwifurize kugera aho Imana ishaka kugera. numara kuhagera ibyawe bizasubira ku murongo, amasezerano y'Imana azasohora, abantu bazamenya ko wihanganye. Yobu ureba ari kwishimisha urujyo, umugore amubwira ngo hakana Imana wipfire, aravuga ngo oya, ntabwo nabikora, ntabwo nshobora kwihakana Imana. abantu bari kwihakana Imana bitewe n'ubuzima bagezemo, ariko nje kukubwira ngo komera, Uwiteka wavuganye nawe aracyahari, kandi amasezerano ntabwo yigeze yibagirwa. Imana izakora ibyo yavuganye nawe. abantu bagahindura amagambo bakavuga ko wabanye n'Imana. reba Pawulo avuga ko akoreshwa n'imyuka mibi. reba Pawulo avuga ko Imana yamushyize mu gihano. reba atoye inkwi, reba zicanye, reba inshira imurumye ku gikonjo. ngo abantu baravuga ngo ntimureba ibyo twavugaga byari ukuri, idacu rwa kibera ntimukundiye kubaho. abantu bavuga amagambo, abantu baravuga ngo ariko arangira kunkumura icyo cyakurunkumura cyanaganagaga, ngo akinaga mu muriro, ngo bategereza kwapfa barabiheba. hari igihe ibyo bigereranywa n'ibyondo, ngo barangije barahindura, baravuga ngo ni Imana. Imana nihimbazwe. guma mu mwanya wawe, Imana avuganye nawe izagisohoza. wowe komera kandi ushikame, hanga amaso kuyavuganye nawe. Imana ishimwe. kimwe niko wamaje guhinduka, genda wigengesereye nk'umuntu utwara amabanga y'Imana. vuga make, kuko Imana irashaka kugabanya urusaku. ibyo kuvuga ngo byarayoberanye, byarananiranye, nta kinanira Imana mu gihe cyashyizweho. wowe komeza utegereze yavuganye nawe, izaza ntabwo izatinda. murakoze cyane abaneza amatwi. mwari kumwe n'Nyiranganya Theoneste. ijambo rifite akamaro muri aka kanya. bw'umuko wahamagawe kandi wemere iby'Imana igutegeka, ugera aho ugomba kugera, winanirirwa mu nzira, wicogorera mu nzira, ahubwo genda ugera aho Imana ishaka kugera. igitangaza cyawe kizaba. iyi mpumyi yihangane ubuhumyi, ngo yihanganira n'ibyondo, iranabigenza barayiseka, iremera irasekwa, igera kuri Silowamu iriyuhagira, igaruka ishima Imana ko yakize. nawe uzashima Imana. komera. Imana ibihimbazwe. rero
reka dusenga Imana. Mbibutsa gukora subscribe kandi mbibutsa gukora share ku nshuti zanyu, no kudufasha kwamamaza ijambo ry'Imana, no kudufasha kwamamaza inkuru ya Kristo, no kudufasha kwamamaza intsinzi ya Kristo. Magingo yaracyakiza, ntabwo byamunaniye, ni wizera nawe urakira. Uwo ufite ikibazo, ntawe ufite intambara, uwo ufite ibyifuzo, ndagira ngo muri kano kanya dufatikanye gusenga Imana ikugenderere, Imana ikorane nawe. Bwaba ari ubuhumyi, bwaba ari ukutabona, wareba mu izina rya Yesu. Bwaba ari ubumuga, wakira mu izina rya Yesu. Imana nihimbazwe. Ndashaka kubwira ngo muri iki gihe Imana iracyakora. Yaba ari corona yakira, uburwayi ufite bwakira, kuko magingo y'Imana iracyakiza indwara. Imana iracyakora ibitangaza, nta bugoko kwayo kwane gukora, n'ubu iracyakora. Dusenga Imana mu izina rya Yesu Kristo. Mana turagushimiye, unteze amatwi ipfuka amahuri. Dusengana Imana ikora igitangaza kuri wowe. Kiza uyu muntu urwaye mu izina rya Yesu, uyu muntu ufite ibibazo mu izina rya Yesu, byaba ari ibyondo ku maso, turasenze kugira ngo akire mu izina rya Yesu. Ufite intambara, ufite ibibazo, ubanzwe n'imiryango, uwo byayobeye, Baba mutagatifu, uracyafite imbaraga zihindura ubuzima, uracyafite imbaraga zikiza indwara, uracyafite imbaraga zitanga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Natwe turacyakwiringiye kuko n'amagingo ya uracyadukora ibitangaza, turacyayibonesha amaso yacu. Urakoze Kristo wera, ukwiringiye Data wa twese, mu izina rya Yesu Kristo. Agenda abona imirimo y'amaboko yawe. Urakoze, turagushimiye. Kiziza indwara y'umuntu ufite umugongo wanze gukira, ndamusengeye mu izina rya Yesu. Y'umuntu ufite umutwe muzengeje katika jina Yesu. Urubakobwa bazinzwe, ndabasengeye mu izina rya Yesu. Izi imbaraga mizibagendaho katika jina Yesu. Mu isasi imbaraga z'abadayimoni zibarwanya, reka babone kurengerwa nawe, reka babone imbaraga zikiza zibagezeho mu izina rya Yesu. Urakoze, cyoroshye cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Ariko nyange Toneste, mbibutse ko telefoni zanjye ziri 785838385. Ufite icyifuzo, ufite icyo ushaka kutugisha inama, watubwira ko duhamagara cyangwa se ukatwandikira. Email yacu ni nkanya Theoneste nagana 95. Ndumva arizo email zacu, wanatwandikira. Imana ibamugisha mu izina rya Yesu. Shalom TV Sono TV. Bye bye.